Byiza cyane abakomeje gutega amatwi Keti Radio reka tubahe n'ikaze mu kiganiro hubyumvute cyanone twisegura ko dukerera iminota mikeya ariko nyine ntabwo biba byoroshye ntako tutagize muratwihanganira ariko turagerageza guhuza iminota ndetse n'ikiganiro cyacu kugira ngo ibyo twabateguriye byose bibagereho. Uyu munsi rero tugiye kuvuga kuki. Uyu munsi tugiye kugaruka cyane ku bintu abantu bakunda kuvuga. Mwabintumye kenshi bana bintumye ari benshi ariko nkajya ngerageza gushaka abantu baza kubiganiraho simpite mbabona nkuko bamwe babimbazaga nkabasobanura nyine ko nari ntarabona abantu bo kuza kubivugaho kugira ngo tubiganireho nkuko byifuzwaga. Bati ane kukunda gutumira izindi nzego ukazibaza ibibazo ukazereka ibi ukuntu ibintu bimeze mbese ukabacalenjinga kubera icyo utari watumira itangazamakuru ngo namwe mwicalenjinge ese twicalenjinga iki ngo none se iyo murebye mubona buriya mucukumbura uko bikwiriye ntiharabura iki. Bamwe bati hari ibidakorwa kandi bikwiye gukorwa abandi batari ko ntako batagira ibyo babaha nyine nibyo biba byabonetse kandi baba babikoreye babishakishije bakabibona. Rero izo mpaka ku mpande zombi ntabwo byanyoroheye kumenya ngo ese ikiri cyo ni ikihe. Biba ngombwa ko dutumira abantu kugira ngo baze tuganire. Ni byiza ko natwe twikebuka tukamenya ngo ese biparitse bite. Uyu munsi rero tugiye kuganira nabande turi kumwe na Honorable Frank Habineza hazitse tuhaye ikaze mu kiganiro cyacu. Yego murakoze cyane natwe turishimye ko mwadutumiye. Hanyuma kandi uretse Honorable Frank Habineza turi kumwe na bwana Cleophas Barore. Ngira ngo Frank Habineza muramuzi ni umudepite mu nteko ishinga amategeko mwamwumvise kenshi afite amateka tutari buze kugarukira hano mu kiganiro ariko turi buze guhuza n'ikiganiro cyacu kuko yabanye na media igihe kirekire. Hanyuma rero turi kumwe na bwana Cleophas Barore ni umunyamakuru ubimazemo igihe kinini rwose kitari gito akaba ari umunyamakuru wa RBA ariko ari hano nk'umuyobozi wa RMC urwego rw'itangazamakuru ryigenzura. Namwe tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane nanjye nsubuje bakurikiye Keti Radio. Hanyuma rero turi kumwe na Madame Solange Ayanone uyu nawe ni umunyamakuru muzi mwumvise ko nazanye abantu uretse ko hari n'abanyamakuru babayemo igihe ariko ni n'abantu bafite inshingano uyu munsi mu itangazamakuru bari buze kudufasha gusobanukirwa. Madame Solange Ayanone yabaye umunyamakuru nawe kuri Radio Rwanda yakoze n'abantu bakoranye na Pax Press muramuzi cyane. Uyu munsi afite company iye ari buze rero kudufasha turanayivugaho gato ko buri muntu yaje hano ni n'umwanya mwiza wo kunamutera iteka aba yatinyutse n'umugore watinyutse akihangira business kandi mu itangazamakuru atarivuyemo. Solange namwe tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane Anne. Harya company yitwa Afrimedia. Afrimedia nari ngiye kwitiranya na Afrimedia. Afrimedia rero yego byari bimvanze ukuntu. Hanyuma rero abangaba nibo tugiye kubana ariko turi kumwe kandi namwe aho muri hirya no hino mutanga ibitekerezo murahamagara. Solange akaba yaje mu kiganiro ntabwo yaje ahagarariye Afrimedia nta nubwo yaje ahagarariye itangazamakuru muri rusange wenda nk'umunyamakuru ahubwo yaje mu kiganiro nk'umuntu waje aturutse muri association y'abanyamakuru. Association y'abanyamakuru hano mu Rwanda ARG akaba ari vice president wayo. Solange nawe nyine twakwakirwa yanga abantu mumwumve mutaza kugira ngo ari buze kuvugira Afrimedia nubwo kwivugira nabyo bitari bibi. Namwe aho muri rero tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu tuzi neza ko mudukurikiye abenshi mwarabyifuje nabonye impaka zatangiye kuba nyinshi ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino ubwo turazimura hano muri studio n'ibitekerezo byanyu turaza kubisangira. Mu minsi yashize twakoze ikiganiro cyanatumye nibuka ko abantu baransabye insanganyamatsiko harimo Honorable Frank Habineza aratubwira ati jewe rwose nka docteur ndababwiye ntitangazamakuru ryanyu sinzi uko bimeze mbona hari ibyo mutaduha kandi tubikeneye. Tuti nibyo ati cyane ndavuga se wakwemera kuza kubivuga ko abantu bansabye umuntu uvuga ibi bintu babivuga mu gikara ariko natumira umuntu ntaza ati genzaza. Honorable reka tubahe ikaze none mutangiremo natubwira uko mubibona. Yego murakoze cyane kandi tuje no gusuhuza abakunzi bose ba Keti Radio. Yego murakoze cyane ubushize turi mu rubuga rw'itangazamakuru Honorable Shehe Harerimana namwe twagarutse ku ruhare rw'itangazamakuru muri urugendo rwacu dufite rwo kwibohora. Nibo twagaragaje ati itangazamakuru namwe mufite uruhare mwakora runini cyane kugira ngo twumve kwibohora igihugu cyacu gitere imbere mugaragaza abantu bose basahura ibya rubanda cyangwa se mukora inkuru zijyanye no kugenzura gucukumbura. Niho twavuga ati byaba byiza itangazamakuru rikaba atari itangazamakuru rya rindi ritari tuha amatangazo atsowe
na kabineti ati kanaka yakuye ku mwanya w'umurimo yari arimo, ugasanga ibinyamakuru yo hafi yose 90% byose byasiyandikiye ngo nta kandi byashizemo, ntibamutubwiye ese yazize iki, ese habaye iki, tuvuge ngo tumenye ikindi kintu kiba cyabiteye, cyangwa se niba kanaka yashizwe no ku mwanya yahawe n'akazi, ugasanga buri muntu wese akoze tite kanaka yagizwe minisitiri par exemple, nitumenye neza amateka yana yahe byagenze gute, ugasanga nyine hari ikintu kirimo kubura. Noneho tuvuye nko kuri ibyo wasanga ari n'ibindi bintu, hari za raporo zikorwa zo mugenzi mukuru w'imari ya leta, bagaha ikintu twakwita nka tip mu itangazamakuru, ni nk'umusogongero. Umusogongero umuntu yawubona akaba yashobora kuba yakomeza agakurikirana kugira ngo amenye neza ati hano bavuze ko hari tuvuge urugomero runaka rw'amazi urugomero rwa hariya rutakizana amazi cyangwa rutazana umuriro, cyangwa se habaye ikibazo cy'ibitaro runaka, noneho kugira ngo mutangirire aho mwinjire neza cyane mumenye neza ku icyo gihe niwo wavuga ngo bya bintu twita accountability cyangwa se mu Kinyarwanda kubaza ibintu nashinzwe, urumva bibaye neza cyane, noneho mwacukumbuye mukagenzura bya bintu byo mwita mu investigative journalism cyangwa se itangazamakuru ricukumbura rikaperereza, kwa kundi tuvuga mu itangazamakuru n'ukuri kuboko kwa kane kwa leta rwose, kuboko kwa kane kwaba kubaye ko kwenyewe. Noneho icyo gihe n'abanyapolitike akaba atari abanyapolitike bagomba kuba babaha amakuru, ariko nabo bakavuga ati dufite ikintu twakora mu itangazamakuru, ukabona raporo y'itangazamakuru ukaba wayishingiraho uvuga ati nabonye ikinyamakuru runaka cyavuze ibi n'ibi n'ibi, kuko uba wizeye ko cyabyinjiyemo, ukaba wabishingiraho, ukaba wabaza inzego za leta ati mutubwire bino bimeze gute, KT Radio cyangwa se Kigali Today cyangwa se Imvaho cyangwa se ubwo naze kuvuga ibinyamakuru byose, ndimo gutanga ingero cyuta paraza cyangwa rando muri ya, noneho ukavuga ati kurikije ibi n'ibi n'ibi ndagira ngo mwisobanure. Icyo gihe byafasha mu guteza imbere igihugu ndetse na mukomeza barugendo tuvuga kwibora twibora neza, tusiga amateka mabi, yego tuzi ko hari amateka mabi yabaye itangazamakuru, ariko runo tutera imbere, tutera intambwe nziza cyane. Tuva muri make ntangiriye. Urakoze cyane, ibyo uvuze bigaragaje nk'uko ubyifuza, ariko se ntabwo bikorwa koko ibyo bintu uvuze? Ntujye ubibona umuntu yabaye minisitiri ngo bavuge bati kanaka yabaye minisitiri, buriya Barore yari umunyamakuru, yatangiye atya yagiye hajya none uyu munsi abaye minisitiri, Imana ibikora. Hanyuma ntabwo mbibona neza, kubera ko iyo ndebye tuvuge nko mu bihugu by'Amerika cyangwa se nk'Iburayi, ntabwo iyo bavuze ngo kanaka abaye minisitiri ntibavuga gusa ngo yakoze ibi n'ibi, ahubwo bacukumbura akareba n'amakosa yakoze, bavuga ati ariko n'ubwo yabaye minisitiri hari fagitire arabonzi, bavuze ko hari fagitire atigeze yishura z'umuriro, ati hari amasanyarazi atishyuye, hari amazi atishyuye, ati kera ari ku ishuri yararwanye, ati mu by'ukuri uwo muntu ntabwo yari akwiye, uzi ko uwo muntu atarahira. Iyo itangazamakuru yamaze kubicukumbura ati nubwo bavuze ngo yabaye deje hano ariko akiri umunyeshuri, none ejo bundi muri Amerika ari uwo bari bavuze ko agiye kubagera muri Cour Supreme, bavuga ati ahubwo yafashe umukobwa yafashe ku mabere gusa, mwarabyumvise ngira ngo mwabonye ko yabaye dosiye nene cyane, bikajya naho bijya muri Sena mu nteko y'amategeko bamugaba arisobanura kugeza byari kesi yabaye ikomeye cyane. Nakavuga ati ngiye nari umunyeshuri rwose, ni ibintu byari twagiye kwifatira kamwe gusa, ni ibintu byari bisanzwe, nta kintu cyabaye, kandi umushinza n'abari umuntu mukuru nayo mu myaka byabaye imyaka hafi 40 yashize. Nuvuga ngo ibyo nicyo twite cyuma, ntabwo ari kuvuga gusa Barore yabaye perezida wa RMC, yabaye perezida muri RBA, yabaye ibyo tuba tubizi, ariko dukeneye bya bindi tutazi, ibyo ntabwo ndayibona mu Rwanda. Urakoze cyane, reka tugere no kuri Bwana Barore, uri perezida w'urwego rw'itangazamakuru ry'igenzura. Uyu munsi yo mugenzura, yo mureba cyatangazamakuru mureberera umunsi ku wundi, ibyo honorable avuze niko bimeze bite? Urakoze cyane, biranejeje kumva mu magambo y'umunyapolitike honorable Frank Dr. Habineza agira ati media numva hari inyota itaramara. Ni byiza buriya turimo kugira abanyapolitike bazafasha itangazamakuru kudashimagiza gusa. Nkatekereza ko ejo bavuga batari ko ura honorable nubwo ayoboye Green Party, ati buriya
murebe neza uwagomba kuyobora ni runaka nuko gusa yakoresheje igitugu n'iryo shyaka rikaba ririmo bene wabo benshi bakaba aribo bamutora. Niba bivuga rero honorable iyo nkuru twizere ko izatindaho kuko hari n'inkuru zisohoka tukazibura kandi zari zasohotse bivuga ngo zikanyongwa oya ziba zasohotse inyongwa ubwo ntinasohoka hari izisohoka ukayisoma saa yine utagira vuba ngo uyibike ahantu saa tanu ntubu ukiyibona ariko yari yavutse ikaba yavutse yageze hanze bivuga ngo imiterere y'ikibuga nuko imeze ariko ni byiza kumva ko abantu bavuga batari ko hari amakuru tutabona turabyemera mu ruhande rumwe cyane ko n'ubushakashatsi bwagiye bubigaragaza urebye Rwanda Media Barometer yo muri 2018 ngira ngo na mbere hose icyo twakwita icyiciro cy'inkuru zicukumbuye tubyemeranywaho ko hakiri intege nke haracyari intege nke kugeza uyu munsi inkuru nyinshi ni inkuru z'ibyabaye yaba nabyo ahubwo nibura abantu banabivuga ku rwego twavuga ngo biruzuye 100%. Hari n'ibyo usanga n'inkuru z'ibyabaye nazo zitaboneka 100%, byegeranyo bisohoka usanga ntibisomwa bisesengurwe cyangwa nibisesenguye no kubigira umwete wo kubisoma unabibwire rubanda. Nk'ushobora gusanga bavuga ngo Auditor General Report n'abanyamakuru bakabivuga tukabivuga Auditor General Report ariko nta wayisoma dutegereje gusa ngo yarabivuze turacyari aho hari intege nke hamaze rero ariko hari n'abanyamakuru kandi turaza kureba n'imbogamizi zende zaba zigihari. Hari n'abanyamakuru ubona bacukumbura inkuru reka rwose mbabwire ko nk'umwuga nkoze igihe kinini nta munyamakuru wo mu Rwanda ukijya imbere y'uwagiye kubaza ngo mubwire ngo mwatangira mutwibwira. Habayeho igihe icyo nicyo kibazo cyabaga ari icyambere ugasanga rwose ikibazo cya mbere ni mwatangira mutwibwira. Iryo tangazamakuru nge nari mu itangazamakuru bene ibyo bibazo bibazwa. Ikibazo cya kabiri ugasanga ngo iyi nama igamije iki. Ikibazo cya kabiri cy'umunyamakuru iryo naryo ryabayeho. Ikibazo cya gatatu ati nubuhe butumwa mwatanga. Ikibazo cya kane ngo nta kindi mwakongeraho. Ibyo nabyo byabayeho Solange arabizi ibyo twaribayemo. Tubona mu itangazamakuru ahubwo ibyo nibyo numva sinahuye nabyo aho ujya no gukora inyandiko yawe report ugasanga hari umuntu uvuze ngo mbere yo kuyohereza uzane indebi ugasanga ibyo nabyo byabayeho. Ariko uyu munsi hamwe no kubaka ubushobozi hari ukubaka ubushobozi bw'abanyamakuru hari no gukeburana byonyine n'ubwo tubiganira tuti rwose kira kibazo kubaza umuntu ngo koko iyo migozi yera ibijumba ibyo nabyo byajyaga bibaho gake nyine ukumva ni intege nke ukumva ni icyo twitaga ngo nukuzuza iminota niba ari muri radio cyangwa nukuzuza ipaje watumwe ariko wajya gusoma ugasanga nta bintu birimo cyangwa wakurikirana ikiganiro kumva nta bintu birimo. Izo zari intege nke ku bantu b'abanyamakuru cyangwa se ahari ari wo murongo ngenderwaho simbizi. Yarumva bavuga ngo hari n'umuminisitiri babajije bati kuvuye mu butumwa bw'akazi bwageze kuki ngo arabareba ngo aravuga ngo mba ntaraha perezida wa repubulika raporo akaba ari imbanza kuyihasha. Turava muri uwo murage n'urugendo turava muri uwo murage uwo babwiye gutyo ngira ngo ahari azategereza rya tangazo honorable yavugaga nirisohoka avuga atahwi maze iminsi mbibona bicicikana ku mbuga nkoranyambaga ngo ariko ngababo ngo gutegereza itangazo gusa bakaduha itangazo bari kopiye ntacyo bongeyemo. Ariko hari n'intambwe imaze guterwa uyu munsi iyo honorable yagiyeho umutwe wa politike runaka batoye aratsinda cyangwa se ihuriro ry'imitwe ya politike ryashyizeho ubona abanyamakuru bakurikira bakajya kubaza hari n'ibyo batabaza nyine niba ari ubunebwe niba ari uko bagerageza kubishaka nabo baraza kutubwira nanjye nababwira ndaza kubabwira ibyanjye niba ari uko babishakisha bakabibura kuko hari nk'umuntu uherutse kujyaho mu ihuriro ry'imitwe ya politike banza ari mu senateri cyangwa mu depite mu kandi kanya batoya bati twahinduye ukazashakisha hano uzakura amakuru y'aho byahindukiye n'impamvu zatumye bihinduka ari nyir'ubwite ntari bubikubwire
reka da uramuhamagara ati ntacyo ushaka kubivugaho mu itangazamakuru niyo ni inkuru ku bwanjye nubwo abanyamakuru bamwe usanga turakara ngo yatwimye amakuru iyo akubwiye ngo ntacyo nshaka kubivugaho muri media kuri njye ni inkuru. Hari ukuba abantu dushakaho amakuru nabo turaza kuvugaho, hari ibireba abanyamakuru ubwabo nabyo turaza kubivugaho, intege nke aho ziri, tuvuge n'ikirimo gukorwa, ariko hari biranashoboka n'ubumenyi. Hari ikibazo cy'ubumenyi, rega ntabwo si umuntu wese ushoboye kujya gukurikirana ibyo, birashaka gushirika ubute, birashaka amafaranga, birashaka n'ubwo bumenyi n'iryo sesengura, ariko n'abasesengura nibura bakaba hari. Njye ntabwo ngarukiye aho, intege nke ndazemera, ariko nkanemera ko hari ikirimo gukorwa, nibura n'amaburaburizi iyo zisohotse zivaho, ariko zasohotse. Ati intege nke urabona ati hari ikibazo, hari inyota ntashira iyo ndimo nsoma cyangwa nkurikiye igitangazamakuru runaka. Barora ati ibyo uvuga nibyo, ariko hari aho twahoze hatandukanye n'uyu munsi, kandi n'izo ntege nke ndazemera, ariko hari icyakozwe. Hanyuma rero Solange, nka association y'abanyamakuru, ibi bintu bivugaho iki? Buriya iri association ni irimo nyine y'abanyamakuru, abo twandika raporo tugakopiya tugapestinga, abacukumbura tukajya kuri tele tukabishakisha. Maze n'iminsi ari buze kukivuga, bafite icyo nakwita ubushake bwo gushyigikira inkuru zicukumbuye. Araza kutubwira hari byinshi, nagira ngo rero tubwire uyu munsi izo ntege nke natwe nk'abanyamakuru koko zirahari. Murakoze kumpa ijambo. Ibyo honorable Dr. Frank Habineza yavuze, ibyo Barore yavuze, harimo ukuri, ariko harimo navuga cyane cyane ku byo Barore yavuze, harimo n'inzitizi zituma tutageraho ku nyota ya Dr. Frank Habineza. Yenda reka mpere ku muryango ishyirahamwe ARG, dufite gahunda yo gufasha abanyamakuru gukora inkuru zicukumbuye, aho duha umunyamakuru bije runaka akagenda akajya ahantu hanaha. Hari inkuru nyinshi bakoze mu minsi yatambutse kandi zigenda zitanga impact, ariko mbere cyangwa se zitanga umusaruro, nubwo rimwe na rimwe zasigiye amavunane bamwe mu bazikoze. Ndashaka kuvuga ko hari igihe nyine umunyamakuru yayikora ugasanga niba ashyize kuri ahagaragara ntabwo binejeje abo abakozweho inkuru. Bitandukanye nuko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyo bakrititse umuyobozi, yewe na perezida, yewe n'umudepite cyangwa se undi muntu hawe poste runaka, ntabwo bifatwa nk'ikibazo kiri personnel, ntabwo bifatwa nk'ikibazo cyo hagati y'umunyamakuru n'umuntu ku giti cye. Yenda aho ndaza kuhagaruka, ahubwo bifatwa ko ari umunyamakuru ari gukora sosiyete kugira ngo abone ku muyobozi mwiza. Ari noneho n'uwo bavuzeho nawe aravuga ati ariko kuba yagaragaje ukuri si cyo kibazo, kuko wenda ibyo bintu narabikoze, akagira uwo muco wo kwemera kunengwa. Rero impamvu y'inkuru icukumbuye cya mbere ni ugushyira ahagaragara ukuri ku kintu runaka, kuri reka mvuge inkuru imwe, kuko inkuru ivamo ibintu byinshi, ariko ashobora kuba hari inkuru umuntu yakoze igasiga inyota nk'uko Dr. yabivugaga, hakaba uvuga ati ngiye kuyicukumbura. Haravugwa ruswa mu kigo runaka, iyo nkuru ikavugwa mu ngingo z'ingenzi, ariko ntituzi iyo ruswa ingana iki, yariwe nandi, yatanzwe mu buhe buryo, ese uwayitanze yabonye iki mu nyungu, yarategereje iki, ese yarayitanze abona akazi, ese yarayitanze iyo ruswa abona isoko, ese yarayitanze. Mbese ugasanga ibyo bibazo byose umusomyi cyangwa ukurikira televiziyo na radiyo yarabisigaranye. Impamvu rero nyine nk'uko nabivuze ni ukugira ngo hagaragare ukuri, hakaba umunyamakuru nko mu bindi bihugu turabibona, no mu Rwanda byaratangiye, Barore yabivuze, ugenda akajya noneho gushakisha ibyo bintu. Ariko gushakisha ayo makuru bifite igiciro, hari amafaranga bigendaho. Hari igihe azahamagara umuntu bagahurira muri Serena kuko azi ko wenda cyangwa se iriya Radisson Blu cyangwa aya mahoteli y'inyenyeri 5, akagenda bagasangira icyayi cyaho ko kigura, fanta yaho kwigura ntabwo ari kimwe na hano muri Shika cyangwa se hirya gato tugiye mu Biryogo, sibyo? Ayo ni amafaranga ikigo kigomba kumuha kugira ngo aze kuza kugera kuri ya nkuru. Rero ugasanga kugira ngo aze kubona iyo nkuru birasaba ko yinvestisa. Noneho twe tukavuga ngo investissement ibigo by'itangazamakuru dufite, cyangwa se ayo mikoro yo kugira ngo ujyane umuntu muri Serena, yo kugira ngo uze kuza kubonanira n'umuntu ahantu hatari abantu benshi baza
baza kuza kubabona bakavuga bati ariko nyamara umuyobozi namubonanye cyangwa se umuntu ukora isuku wo muri iki kigo ko twamubonanye na dogita kuri twamubonanye n'umunyamakuru aha n'aha kuri hoteli Inyenyeri 5 urayavugaga ikibaho uvuganaga ibiki sibyo nuko rero bisaba ko mujya hano hishe bisaba nyine gukora gucukumbura nk'uko binakorwa muri investigation nk'uko binakorwa no mu bantu bakurikiranyweho ibyaha ayo rero ni amafaranga ibitangazamakuru bidafite muri iki gihe dogita ntabwo ari ubushake buke ni amafaranga ibitangazamakuru bidafite muri iki gihe ikindi ni umwanya iyo nkuru ishobora kuzagurisha nyuma ukuri wakugezeho ariko aka kanya ngenda ndashaka gucuruza ngo ngarutse ku ruhande rw'abacuruzi abashinze ibitangazamakuru ko nanjye ndacuruza nshaka kubona iyo nkuru izajya kugira ku kuri nyuma y'imyaka 2 kandi uyu munsi ngenda ndashaka gucuruza icyo ndi gucuruza nuko hari ruswa mu kigo runaka abantu bari bubisome hari umudepite waketsweho ruswa abantu bari buze kuza kubishidukira ariko noneho ngenda nzacuruza mu myaka 2 icyo rero ncuruza ni iki ni ikiri bumpe inyungu cyangwa se ikiri bumpe abasomyi cyangwa abankurikira cyangwa ikiri bunzanira amafaranga uyu munsi icyo ni ikintu kindi cya kabiri kijyanye na access to information cyangwa se kubona amakuru gucukumbura bisaba uguha amakuru cyambere agomba kuba kwizeye ikindi cya kabiri agomba kuba noneho anafite n'uwo mutima wo gushaka kugaragaza ukuri nawe hari igihe rero twebwe nk'abanyamakuru duhura n'inzitizi uretse n'amikoro n'igihe iyo nkuru imara ishobora kumara amezi ishobora kumara umwaka uyicukumbura uretse ikibazo cya mikoro hari n'ikibazo cy'abantu baduha amakuru umuntu akanga kuguha amakuru kuko itangazamakuru ahantu dukura amakuru ni ahantu hatandukanye ni mu baturage ni mu nzobere ni mu barimu ba kaminuza no mu banyapolitiki nk'aba cyangwa ni societe civile aho rero muri za document no muri document wenda document hari n'igihe utazibona ariko reka mpere ku bantu abo bantu nabo ni ba banyarwanda bakuriye muri societe nyarwanda badashaka gutanga amakuru icyo kintu nacyo ni ikibazo bajya bavuga ngo abanyamakuru mu Rwanda ngo ntibavuga niba batavuga ntago we niyaba ushaka kwivugira ntiwari kuduhamagara ariko siyo tutazi wari kuza muri studio ukavuga uti abantu nyamakuru ntibacukumbura bigakunda ugasanga natwe umuntu uguha amakuru nawe ntabwo ashaka kwiteranya ayo makuru bazayageraho uti ukavuga tumva nta nubwo ashaka noneho kuguha amakuru ngo ntabwo ashaka kuguha amakuru ngo ndabyita ngo ikira we no kuzamuvuga izina bamenyekana aravuga ati nta makuru ntabwo ariko nifitiye ubwoba nimba ari ubukozi mu kigo bazanyirukana kandi barabikora abaturage mu mudugudu bajya batanga amakuru bakabima ibyangombwa ibyo bintu niba bizi kuri Twitter nibyirirwaho nsinjya nkubona ese umuturage uzamushaka ngo aguhe amakuru ya gitifu tuvuge gitifu akagari ni umuntu wo ku rwego rw'inzego zibanze aho inzego zitangirira zubatse nka administration mu kagari hafite ibiro umuturage niba atinya gutanga amakuru kuri gitifu w'akagari azatanga kuri depite nk'uyu nguyu cyangwa kuri meya niba avuga ati ninyatanga barahita bantambikana cyangwa se ntibantambikana ariko baranshyira mu kato ngo mvugana n'itangazamakuru iyo ni ikindi kibazo kugira ngo uzagere kuri ayo makuru n'umuntu yaguha yizewe ni ikibazo hanyuma wenda nkakira n'ikibazo cy'ubumenyi barore yakivuze ariko nashaka kuvuga ko hari raporo hari ubushakashatsi bwakozwe na Paxpress muri 2017 uburyo media ikora inkuru kuri public policies cyangwa se imirongo migari leta ibifite yaba muri politiki yaba mu burezi yaba mu bega buriya mbere y'uko itegeko rijya babanje kuba polisi cyangwa se umurongo ngenderwaho noneho hakazashamikiraho honorable ababizi amategeko nyuma hakazaza se amabwiriza n'ibindi bikurikiye ariko ubushakashatsi bwagaragaje yuko 46% by'abanyamakuru bavuga yuko bakora biriya bahoze uvuga bategereza nyine ko polisi iza umurongo mugari wenda tuvuga ubuhinzi ujya hanze ugasanga muri ministeri runaka barimo kuwukora ntabwo bashaka kwemera uruhare rw'itangazamakuru mu kuba rwagira uruhare mu kuwukora
mu gukora uwo murongo none itangazamakuru bakazarikenera kujya kumenyekanisha ngo umurongo Solange wibihisha, mugari ngo wasohotse. iyo hari politiki irimo kuganirwaho ugakenera kuvuga ngo ariko ibyo bintu murimo kuganiraho bigiye no kuzaza kuyobora abaturage, dushobora kubatumira mukaza abantu bakamenya n'izo mpaka murimo kujya, aravuga ngo nimutegereze bisohoke. Kimaze gutumira benshi akavuga ati turacyabiganiraho, urumva biracyari mu gikoni, byo bita ngo ni cuisine interne. Cuisine interne rero yakubwiye atyo nta kintu bikora. Uretse ahantu utarahava ahandi nta nubwo mu bihugu yahoze avuga muri Amerika nta cuisine interne ku bintu bireba umuturage bihaba. Ariko hano mu Rwanda umuntu aravuga ngo ni cuisine interne, wajya kumva nari nkibagiwe ukumva ya makuru yahaye BBC, ukumva yayahaye ijwi rya Amerika. Hari tugira n'abantu b'abayobozi bumva bashaka visibility yo mu bitangazamakuru mpuzamahanga, ariko bababaza kubirebana n'ibyo bakora ngo bice mu bitangazamakuru by'u Rwanda, ayo makuru bakayakwima. Rero navuga ko Pax Express yagaragaje ko nabasubizaga n'abanyamakuru impamvu ntabwo tuba twabaye ntabwo badushyira batuma tugera ku makuru mu gihe barimo gukora iyo mirongo, ahubwo badushaka muri implementation cyangwa mu kwishyira mu bikorwa kugira ngo tubafashe akazi kabo. Ariko hari faze yabanje twebwe tutamenya ahantu ikorerwa, ariko mu bindi bihugu izo faze navugaga ibyo byiciro abanyamakuru babigiramo uruhare. Numva ari cyo nashaka kuvuga. Arakoze cyane Solange, ngira ngo abantu mudukurikiye mwumvise impande zose ziri hano muri studio, ariko namwe dukeneye ko mugira icyo mutubwira. Honorable ibyo yavuze ntabwo babihakanye. Barore yavuze ati rwose iyo gap cyangwa icyo cyuho kirahari, ariko iyaba wari wibuka aho twari turi, yibutsa nyine bimwe mu by'abantu babayemo nk'uko nababwiye ko ari umunyamakuru bimazemo igihe. Ariko anerekana ko nubwo ibyo byabayeho hari aho abantu bageze. Solange ataho tugeze rero Barore rwose nibyo, ariko turacyafite inzitizi zituma ya nyota ya Honorable idashira. Hanyuma mwebwe mudukurikiye murabivugaho iki rero? Umwanya ni uwanyu, turabaha umurongo, muhamagare kuri 0788 330100 cyangwa se munabe mwakwandika n'ubutumwa bwa WhatsApp kuri 0788 330100, bityo noneho abantu ibitekerezo byanyu bigere ku batumirwa bacu ndetse bigere no kuri rubanda. Mutubwire biterwa n'iki. Ndaje nyine no kuri message zitandukanye mwagiye mwohereza mu nzira zinyuranye, hanyuma hose tuze kubihuriza hano mu kiganiro cyacu. Ketire Dalo cyore ngo ni bicya dukozera araduhordinze. Hari rero ubutumwa bwaje, reka nze ngerageze kubugarura bwose, mu kanya turagaruka tuze tubureba. Ariko kuri Twitter nahoze mbona abantu bavuga batari kwite ni iki byo gucukumbura, muracukumbura muri abahe abantu batunyujijemo ijisho. Abanyamakuru ngo muracukumbura, ngo mucukumbura se ngo baragira ngo mucukumbura iki? Ariko umuntu uvuga cyo mujye mumubwira ngo wiza abandi abanyamakuru batize, wasanga nawe ntawe ari ko navuga nyine ibyo badacukumbura ibyo ari byo. Maze iminsi ibyo bintu mbibona bizenguruka ngo abanyamakuru ngo ariko buri abarize abanyamakuru harimo abantu bize bafite ubumenyi n'ikimenyimenyi, iyo bagiye mu yindi mirimo barayikora. uwo ni barariti n'ikimenyimenyi mwenda mwavuga ibyo ngibyo se, aho iyo bagiye mu yindi mirimo barayikora. Mu kanya rero rutaze kumfasha nsunikire bwa butumwa, ndabona ntaza ahantu bwerekeye, ariko ucyo gushaka ane nashakaga kuvuga ku birebana n'icyo abantu bavuga. Mu by'ukuri ntabwo wajya kumenya iby'abaganga utari umuganga. Murashaka kuvuga ati umuganga rwose ntiyamvuriye neza umuntu wanjye arapfa, ariko wajya kuvugana n'umuganga yakubwira ibibazo afite cyangwa se n'uburyo yagerageje gusova uwo muntu ukurikije ubunyamwuga, ukumva nawe wamuha rezo ukavuga uti nawe yakoze ibyo yagombaga gukora. Aba babivuga rero bisaba ko baza wenda mu mwuga, baba bari mu mwuga kugira ngo batujombe igikwasi ko tutabikora. Byibura nka Dr. Frank ni umuntu ukoranye n'itangazamakuru igihe kinini rwose, ari mu bayobozi batanga amakuru. Dufite abayobozi badatanga amakuru, wese twe tuzacukumbura amakuru tuyakure. Ngiye nshobora gucukumbura nkicara nkakoresha document zo kuzibona ari ikibazo, hanyuma nkazashyira ahagaragara ikintu, ariko nazavuga kuki nta muntu yabajije.
ugasanga icyo kintu badakigize. Ndashaka kuvuga ibintu bitoya bito wenda tutangiye riga burya umwana ntavuka ngo zuye ingobyi, hari ibyo aheraho. Ibyiciro by'ubudehe twarabivuze tugaragaza gapu zirimo kandi birakosoka. Twagiye tuvuga ibintu bya mituweli n'urugero mfashe, twagiye tuvuga ibintu by'ubudehe kuna abantu bihagira inka, ibyo bintu turabivuga. Twagiye tuvuga ahantu bavuga bati nyakatsi zaracitse, tukagaragaza ko nyakatsi zigihari. Iyo ntabwo ari investigative wenda bashaka cyane, ariko niba dutangiye gukora kuri ibyo bintu bikora ku buzima bw'umuturage n'ibindi byose tuzagenda tubikora. Ariko maze iminsi soma n'inkuru ugasanga baravuze bati hakoze abantu ku rutonde rw'abatsinze ikizamini hasohotsemo abataragikoze. Ubwo umunyamakuru abarimu babaringa ibyo byose ni media yagiye. Murakoze cyane. Hari rero umuntu wanditse ubutumwa witwa Mizera ati ku kijyanye na investigation stories zo byo rwose muri hasi cyane. So iherezo ku gitangazamakuru ukorera ubu ihereho ubwo yandashe ku gitangazamakuru ukorera ubu uyu mwana mumaze gukora inkuru zicukumbuye, uyu mwanya mumaze gukora inkuru zicukumbuye zingahe? Ubwo numara kuzibara uraza kumenya revo muriho cyo magarariye bose. Hanyuma undi nawe ati iki kiganiro mwagiye ego baragishyiraho kuri YouTube urakibona. Undi nawe ati reka nkireho nze kugikurikira ubwo uraduha n'ibitekerezo byawe. Inkotanyi ati niba hari ikintu giteje ikibazo ni media irimo ubunyangamugayo buke no kuyoragura imico y'abanyamurayi bazana iwacu. Ngo cyakora dufite media yakora ijambo rikomeye which is immature. Yanadututse ati shemonazi abantu mugate yaba baduhaga wenda n'umurongo y'ibyo babona bahere ariko no kubyakozwe mudushyiremo imiyaga dore muri wacu dore ni mubishyiramo nabisimba isomo muvuge muti base nawe bashyiraho igitugu base nibatubwire bya rurwenya nibatubwire bati iki ngiki ni gikorwa dufite ingeri zinizi mutwereke ingero muvuge muti nkuri ni ratuma n'umuntu avuga ati ariko uko ari byo bisapotinga bya bitekerezo byawe atari ukuvuga gusa kubyumva gusa. Uyu witwa Jacques ati nta micukumburire anewe gute se nta burenganzira bafite ubu se barasohoka keretse itangazamakuru rya leta habacukumbuye ibijyanye n'akarengane mu baturage bo nibaramuka banabarekuye ntibazongera. Yatanze n'ingero. Hanyuma uzi ibitangazamakuru byagerageje gucukumbura ngo hanyuma bikaba bifunze niba barekura ubwo byose nuko hari aho bari. Hanyuma nizeye Imana ati ibyo byo ni ukuri rwose 100% nta munyamakuru ucukumbura bose bazica hejuru bigendera mu mikino rwose hari ababikora. Yavuze ngo witwa Anta wo kuri 10 aragerageza ariko mu bindi ho wapi rwose ubwo yaguhaye akantu cyangwa nibyo uramwemera. Hari ikindi cyorezo kimaze gutera muri iyi minsi ugasanga amaradiyo hafi ya yose mu masaha kuva nka saa 2 kugeza hafi saa 6 ari imikino gusa ari siporo gusa mwaberetse kare byo mukunda bavuga imikino waba kuri imwe ukajya kuyira imikino wajya wagera ni mugwa saa 8 ugasanga hari wicara tuvuge nko mu modoka ukaba wumvise imikino mu gitondo wagaruka ni mugwa paka saa 12 hakiri siporo bavuga za Manchester bavuga atari no kuvuga n'ibyo mu Rwanda bavuga sezo nkuru buri munsi ejo budarumanzi wavuze mu mbuga nkoranyambaga ati niririmbiye ibintu nibi mu mpinduro reka nzenge muri gakondo baririmbira ariko ibimumbuza biracuruza kuko murabikunda mubigura bucece mwarangiza mukamba induru ku karubanda ntacyo reka nge muri gakondo ndebe nimuyigura nzahaguma ariko nimutayigura muzahita mufunga umunwa. None rero abantu nabo uyu munsi kuki bari muri siporo ushobora gusanga ari byo abo babiha ari byo ako sindi mbavugira ndende bya siporo sinanabizi sinzi uko bimeze wasanga wenda ari byo abantu bakunda cyangwa niyo myidagaduro ugasanga ni byo abantu baha umwanya bikavata ari kwa mugani niba ari byo binyinjiza amafaranga kuki najya kwigora ntadashora amafaranga Solange yavuze ntafite imbi nuko iyo buri munsi uje kuri radio ugasanga radio irimo kuvuga siporo amasaha 4 yose kuva saa 2 kugeza hafi saa 6 bakacesha mbavuga amakuru ya saa 6 ubundi bakakomeza siporo wajya no kuyindi ugasanga ari uko nukuvuga ngo giraho ukazenguka kumva radio kubera iki babikora honorable impamvu babikora nyamaze kugenzura ntabwo ukoresha ndabigenzuye impamvu babikora icyambere hari abantu benshi babikunda babikurikira ntabwo ari byo oya wenda wowe ushaka uri mu ariko inyigo zikorwa buri mwaka
ibigereranyo bishyirwa ahagaragara na rura ku bijyanye n'uko abantu bitabira n'amaporogaramu abantu bitabira usanga siporo iza mu byo abantu bakunda n'imyidagaduro nuko ariyo mubaha gusa buretse ndangiza ikindi cya kabiri muvuze muti twebwe ntidushaka kumva siporo abanavuze ati siporo turayirambiwe bavaho ikindi siporo ntabwo ari mbi rwose yabaho niba uri isaha imwe cyangwa amasaha abiri ariko umunsi wose indi mpamvu siporo arayikora baro nyihangane arayikora oya kirahari umunsi wose arayikora umva doctor ari bukore iyo siporo atavuye muri studio ndashaka kubereka ko cost yo gukora kira kiganiro iri minimize cyane iri hasi kandi abantu baza kwamamazamo ni benshi ugereranyije n'abamamaza mu kindi kiganiro runaka cy'ubuzima cyangwa se ikintu kiri buvuge ku burezi mbese abamamaza mu bindi biganiro ni bacyane no akavuga ati ndayikora umunyamakuru ntari buve muri studio nta transport mu kindi mumenyere na amamega ugasanga icyo kiganiro ki sponsored n'amakampani ya telecommunication bari bubahe n'amamega y'ubuntu yo kuza gusacinga kuri internet wareba cost ngo ndi kuvuga nk'umuntu ucuruza wareba ibiri bugende kuri icyo kiganiro sibyo ikindi ndi busabe abantu babiri bave saa 3 baze kugera saa 8 urumva uwo mwanya abo bantu n'ababiri mu gihe nuzanamo bya biganiro bindi ukazanamo izindi topic wowe uri kuvuga ni bavuga politike bakavuga ubuzima bakavuga iterambere n'abandi banyamakuru ari buze kuza bari bwishyurwa ku kwezi ugasanga kugira ngo ugire iyo content wowe urimo gusaba nsarabiye ngewe mbibonana sinzi ko hari n'ibindi bitangazamakuru byiteguye kuba byashyiramo ayo mafaranga uvuga ngo birahenze content irahenda icyo kintu rero gituma ngiye nyiri kinyamakuru mvuga ngo reka nishyira abana bari bukore mention gusa saa 3 kugera saa 8 mugeni nari hari gitangazamakuru rigeze gukorera akaba ariko boss abibara ati mugeni nayokoresha abantu 8 ndashyiramo babiri bakushyire siporo nta tele bari bugeho nta karubira bari bunsabe nta transport na internet sponsor w'icyo kiganiro ari buyishyure none bagiye no gusoma amakuru basoma yandi babonye mu binyamakuru yandika n'amakuru rero ni kimwe bari bukoporore kuko amakuru nayo bashoboye kugera kuri tele ntago bagezeyo arahitamo ibyo n'ubukene ni kimwe mu bituma ibyo n'ubukene buri mu itangazo turaza kureba ariko nkemeranya nkemeranya nawe nko ku rundi ruhande natwe tumenyereza abantu content bakayimenyera kuko nta yindi option twabahaye ane uri umuhamya ikiganiro cy'urubuga rw'itangazamakuru barore twaragitangiranye turagikora ndagikomeza imyaka 6 bane bazamo n'urugero rumwe rw'ikiganiro abantu bakurikira kandi kitavuga kuri siporo uzanamo na sije ya siporo ndibuga twigeze kuvuga ibintu bya ferwa fasi niba nibuka ibintu byari byabaye bavuga bati ikiganiro mwakigize ibiki baradutuka benda kutwisha kandi harimo utubazo urumva ba content yabo baracaka ariyo ni ibintu bijyanye na politike ni ibintu bijyanye n'abayobozi baza kwisobanura uko cyubatse ndabyemera amafaranga kijyamo gifite sponsor gifite umuterankunga ukishyura gifite editorial team gifite team y'abantu bageze ku 9 cyangwa 10 niba bava mu bitangazamakuru bitandukanye bafite ubumenyi butandukanye bategura urumva ariko abo bantu bose hari umuntu wiyemeje gutanga support kugira ngo ikiganiro kibeho ikinyamakuru kijye gukora nka kira kiganiro bikaba nka 2 ku munsi ntabwo cyabona amafaranga nkurikije n'isoko ryo kwamamaza dufite hano mu gihugu ntabwo byakunda urakoze cyane hanyuma ati iki kiganiro ndagikurikiye rwose Mr Barore arabivuga neza hari bitaranozwa kandi abantu baba bakeneye kubimenya hanyuma yitwa Gaspar ati abanyamakuru bo mu Rwanda ye baracukumbura muzumve Ismail Mwanafunzi muri waruziko uzumva Alphonse Berembonana mu birari by'ubutegetsi uzumve Ferdinand Uwimana isi ya none uzumve abanteye indabo urakoze n'abandi bose byagenda bisimbutse hanyuma noneho atubwo bakomereza aho ngaho n'abandi bazagenda baza hanyuma uwitwa Mugisha ati ninde se wavuze ko mudacukumbura imisaje irasekeje ninde se wavuze ko mudacukumbura ubundi se ahubwo murashaka gucukumbura iki gucukumbura se ubundi bisobanuye iki nge mbona rwose mucukumbura pe ashyiraho n'utuntu duseka ati reba nawe top 10 y'abavugira ikijyana iyo murayiduha top 10 y'abagore beza iyo murayiduha top 10 y'abaperezida bakize muri Afrika iyo murayiduha ubwo se ubucukumbura
ahubwo mukomerezaho akazi karimo neza iyi message ninura urumva nka byandi twavuga tujya ducukumbura tukabishyira ahagaragara ntabwo abivuze kandi pe ntabyo akurikira reka tuvuge no ku kintu cyo gukurikira ibinyura mu itangazamakuru iyo tuvuga muri rusange ngo abantu basoma si benshi cyangwa niba ari na benshi si benshi ku buryo wagera ku rwego rw'ibindi bihugu uzi ko hari n'abantu nk'uko honorable yabivugaga iyo siporo irangiye agira ngo radiyo irara ibiganiro birarangiye ntirirwa akurikira ibindi bagishaka amakuru umubwira ko wabyumvise na media literacy nacyo ni ikindi kibazo bishobora no guca intege na ba bandi bakagombye gushora ya mafaranga Solange yavugaga yo kujya gushaka inkuru zicukumbuye inkuru zirahenda tubanze twemere ko inkuru icukumbuye ikurikiranywe irahenda ayo ushoyemo azahagaruka ati ububwiye ubuyobozi bw'iki kigo turimo ndashaka kujya ibunaka gukurikirana inkuru kandi biransaba icyumweru cyose wagira ngo iyo misiyo bapfa kuyisinya nubwo waba wakoze gahunda y'uyigaragaza ko bikenewe baravuga ngo ufate telefone ubwo se ni ngombwa kujyayo cyangwa uzategereze batange raporo amikoro ashorwa mu nkuru ese ba nyiri ibitangazamakuru biteguye kuyatanga icyo rero ni ikindi kibazo honorable muri hano muri ntumwa za rubanda muri rubanda mushinzwe urana media irimo mukwiye kureba uburyo itangazamakuru ryubakwa rikiyubaka wenda mukajya muribaza ngo ko twashyizemo amafaranga angana atya bite byanyu barore tukiri aho ngaho nari no kuhagera uyu munsi nk'urwego rw'itangazamakuru ry'igenzura iyo mumaze kubona ibyo bintu byose inzitizi Solange yavuze yazibabwiye ntekereza ko na Pax Press ijya kumurika ubwo bushakashatsi byanze bikunze RMC yarahamagawe kubera ko n'ibintu bireba abanyamakuru mumaze kubibona mukabona n'izo nzitizi zose uko bagiye bazigaragaza kandi mwemera hakozwe iki hari intambwe mwatewe namuvuge muti ibyo twarabibonye dukomanga baratubwira ati mwe mutegereje ntabwo twicaye uretse ko bitari no mu nshingano zacu z'urwego rw'abanyamakuru bigenzura kubaka ubushobozi bw'abanyamakuru ariko natwe mu byegeranyo yaba Pax Press yaba n'ibiganiro tugirana na Media High Council ishinzwe capacity building mu itangazamakuru yaba nibyo natwe ubwacu tugenda tubona dukurikije abatuzanira ibirego n'abanyamakuru nabo batubwira bati twabangamiwe muri ibi ntabwo twicaye icya mbere tugerageza gushakisha abafatanyabikorwa mu bafatanyabikorwa natangaza muri uyu mwanya ko dufite Legal Aid Forum duherutse kugirana amasezerano y'ubufatanye nibura mu myaka nk'ibiri itatu iri imbere muri yo harimo kunganira abanyamakuru bahutajwe mu bijyanye n'amategeko ariko harimo n'amahugurwa harimo ndetse no gufasha abanyamakuru ngira ngo ibyo byo ni bya Pax Press na ARG cyane cyane kugira abanyamakuru benshi tureke n'inkuru zicukumbuye n'inkuru twavuga abaspecialiste turabita iki ni inzobere muri domaine zinyuranye uyu munsi umbwiye ngo nijye ku kibuga kogeza umupira nagushimira icyizere warungiriye ariko sinajyayo rwose umbwiye ngo nsesengurira filime zigezweho nagushimira icyizere warungiriye nkakugira inama yo gushaka undi ese abo banyamakuru b'abaspecialiste bo turagenda tubagira ibitangazamakuru bimwe biragenda koko bibubaka nk'ubu dufite abanyamakuru ntagira isoni n'ipfunwe zo gutumira ngo ngwino usesengurire inkuru y'ubukungu tumaze kubagira dufite abanyamakuru ntagira isoni n'ipfunwe zo guhamagara ngo ngwino usesengurire nawe yabaye umutumirwa ngwino usesengurire inkuru ya siporo dufite abo utagira isoni n'ipfunwe ryo gutumira ngo agusesengurire inkuru y'ubuzima ariko dufite n'abandi nyine boga hagati mu nyanja abageneraliste ni nabo benshi ahari nk'abaganga bo mu Rwanda benshi icyo rero ndavuga ibindi bavuga media ariko ni reality aba specialiste b'abaganga ni bakeya hari abageneraliste benshi nari ntanze urugero birasaba rero amikoro ya buri gitangazamakuru kwiyubakamo ubwo bushobozi hanyuma uzanacukumbura mu bintu wumva ko sinacukumbura muri byose kuko nusaba umuntu uti nsesengurira amakuru y'umutekano bisaba ko aba afite ubwo bumenyi cyangwa atumire ababizi ariko nunamutumira umunyapolitiki umwe yigeze kubwira umunyamakuru cyangwa abwira umuyobozi we ngo please ntuzongere kumpa abanyamakuru bambaza ubusa bivuga rero ngo ushobora no gutumira umuntu afite ubumenyi ukananirwa kuba umukuramo nabyo
ibyo nabyo biri hanyuma hari ahantu uvuze uti media high council ubu ngiye kugeza ubu icyo numvisemo ni uko imbogamizi nini ikomeye ni amikoro ni amikoro yaba yo gutegura ibyo biganiro cyangwa n'ubwo buryo yego nahereye kwikomeye sosiyete abantu bakoreramo ariko uko twabibonye n'ikibazo nuko tutagitinzeho cyuko hari inkuru zikuraho ubucukumbuzi zigasohoka zikahita ziburirwa irengero tubyite gutyo ziba zikarigiswa ni ukuvuga ngo icyo twagomba kumenya ikibitera ni iki nacyo ikibihishe inyuma nicyo yise context icyo kibyihishe inyuma nacyo kirakomeye cyane ikibuga turimo yageze gukomoza ku kintu gikomeye ati hari igihe twigereranya n'ibindi bihugu kandi si bibi ariko hari igihe ibyo tugereranya bitaragera ku rwego reka tujye tuvuga ariko ni ukuvuga ngo hari ubundi hari itegeko ba honorable aba iyo bagiye mu mwiherero w'abayobozi uwo mwambaro ntibawumesa bari bonyine uzi ibivugirwayo ugira ngo nta makuru aba arimo ariko umwiherero bitandukanye umwiherero wabaye ni uko nyine bya bindi nyine Solange yavuze ko nta kwizine interne iri mu bibazo by'abaturage ako ni akantu gatandukanye ariko noneho hari ibintu bisanzwe bya leta ugasanga mu mwiherero havugwamo ibitari bya leta icyo uvuga hari politike iba ari iya leta ukajya kwibaza umuyobozi akayikwima kandi ihari iri mu nshingano ze na dokima akayikwima kandi dokima ihari aho ukajya gusanga na dokima iri no kuri internet ariko yayikwimye kandi hano ayifite gukemura ayifite aho mu kabati ugasanga nyine kandi hari itegeko ibyo bintu mujya mubikorera ubuvugizi amategeko yo arahari rwose access to information ariko akiraho iri kuri internet simbona impamvu umunyamakuru ajya kuyishaka voilà ubwo hari ikibazo kinacyo nawe yaba afite ikibazo ariko nari nyanze urugero icyo nayivuze bakorera ubuvugizi nibyo yaratinzeho ati abantu bakubikwima kandi ariko hano biri amahire yaba Solange yavuze ikiganiro yabayemo yaba Barore akora ibiganiro no munsi nanjye ndabikora wenda n'undi mudukurikiye arabikora ariko ikintu kigoye cyane duhere no muri iriya nzu y'Iwanyu honorable kugira ngo uwe n'umuntu uturutse mu nteko utamutumiye ku giti cye reka tubagutumeho birokrasi bayo ngo banza uvugishe ngo banza wandikire speaker akagusubiza ngo uzohereze n'ibibazo arabisubiza se murangana nashaka gukora comment cyakora wakoze wowe ko waje niyo dutumiye buri muntu ku giti cyaraza ariko byandi uvuga uti ndashaka ijwi ry'inteko shaka umuntu uvuga iki ku itegeko niri mwatoye uyu uvuze cy'inteko ijwi ry'inteko yo ni speaker nyine ni speaker no kandi aduhagarariye speaker washobora kuderega kwatabikora ariko nyine hari uburyo bikorwa mu mwandikira ngo uzayako investigate maze kwandika inshuro nyinshi umudepite ndi mu bantu banditse kenshi umudepite ntwa ya rubanda ati uratekereza iki kuri iri tegeko umudepite ashobora kuguhobwera niko tuba dushaka speaker reka nguhe urugero honorable azenguka buri munsi ajya ku maradiyo yose okay ntacyo ashobora conference se zingahe basi ngo tuzajya reka tunyure mu bitekerezo ndashaka gukora comment ane kuri icyo kintu warubashije gikomeye basi bajya baduha press conference ako bafite na perezida we ko agakora press conference tukajyaho ni gute speaker w'inteko ahagarara abaturage watayikora ahubwo uzamutubwire afite umukozi ushinzwe itangazamakuru ntabwo umukozi rero ntabwo avugira inteko oya namwe arabo twashashe inzobe watunenze gucukumbura nibyo navuze hari abaguha amakuru niba speaker adatanga amakuru ariwe washyizeho itegeko rya access to information bigasaba bureaucracy imeze gutyo ukazandika ukazaruha niyo ugiye kuvuga positive story ntibikunde kandi ushaka kuvuga uti ariko umugore wayoboye inteko muri iki gihe reba ya manda ukavuga uti uyu muntu ni muntu ki ndashaka ngiye kumubwira abandi bagore ugasanga hari umudamu wandika ikinyamakuru cyo muri Zimbabwe Zambia sinibuka yasabye accreditation bindi high council barayimuha asaba inteko tuvugana n'umuntu ushinzwe communication n'umukonseye we n'abandi bati mwandike turandika dukora ibishoboka byose ku munota wanyu interview ntabwo yayibona agomba kuva yaje gushaka speaker gusanga mukoreho story reka icyo tukihorere ahubwo icyo ane yarabajije ati ese ariko none ni muri positive niba umuntu ayitinyaza iyo umunenga zayizamo ane icyo warubajije barone nashaka kumwunganira ngo dukora iki nabivuze muri ARG n'andi mashyirahamwe y'abanyamakuru icyo kintu cya investigative journalism twaragihagurukiye kuko twamenye ibitangazamakuru bidafite ubushobozi cya mbere amahugurwa arimo arakorwa ntaragera ku bantu bose ariko umunyamakuru nawe nahitemo kwispecialize nahitemo ikintu akoraho inkuru gusa nyine hari igihe bigora ugasanga nyiri ikinyamakuru ni editor
niwe nyiri ikinyamakuru, niwe weditinga, ni nawe ujya kuguripotinga kuri tele. Uwo umuntu ukamusangamo abantu bane, biragoye pe. Ariko noneho bishoboka niba abanyamakuru nibagire specialisation, avuga ati ngewe ngiye gukurikirana ibintu by'ubukungu, ngewe ngiye gukurikirana ibintu by'imibereho myiza, ngewe ngiye gukurikirana yenda se ibi siporo. Ibyo bintu bizafasha ko noneho nujya no ucukumbura ibintu byumva ko ntabwo umunyamakuru yize sociology ngo yige economy ngo yige ibi oya. Ariko iyo wafashe ikintu runaka, aribyo muri ARG turimo gukora n'andi mashyirahamwe y'abanyamakuru nka Pax Press n'andi mashyirahamwe ARFEM igihugura abanyamakuru ku bintu bya gender, nibwira yuko tubonye abantu bagira specialisation byajya bifasha. Yenda tutajya kunyota ya wa muntu wavuze ngo tuvuga top 10 baba miss n'abandi nabyo si bibi. Ariko none umuntu wavuze ngo miss reka mbyihorere nabanzanye polemique, ari umuntu wakrititse mu miss sizi ku kintu runaka, bika abantu bari bamwishira guhura mushaka biki ibintu nk'ibyo, kandi wenda yari afite na facts zibyo yavugaga yazigaragaje. Icyo kintu rero ni ubumenyi tubutanga. Amashyirahamwe dufite muri iyi minsi ARG, ARFEM, Pax Press, abasirwa n'abandi ntarondoye, bakagira bakubaka ubumenyi bw'abanyamuryango babo, bakagira ibyiciro babarizwamo. Noneho aya mashyirahamwe agatanga na facilitation turimo gutanga muri ARG, ukamuha envelope utijya ahantu hamara iminsi. Ya envelope izagufasha byibura kurara muri hoteli itari inyenyeri eshanu, ariko byibura utaribwa n'udusimba, igereranyije umwe icyayi urye, kubonana n'umuntu runaka nushaka gitifu ubone, ariko ukore. Ibyo bintu twaratangiye kubikora. Nibwira yuko n'abaterankunga kandi barimo kugenda babyumva. Nk'ubu hari organisation muri ARG twarabitangiye ibintu byo gukora ibintu bya mentorship, aho dushaka kugira ngo umunyamakuru agire umuntu umumentaringa. Nuvuga ngo niba Anne uri maze kuba specialist mu kuyobora ibiganiro, ugira undi ufasha kugira ngo nawe uzamuzamure agire kuri level yawe. Muri ARG dufite iyo projet, media ikansira ifite, hari n'abandi bayifite, yo kugira ngo umuntu yegere umuntu amwigireho noneho avuga ati noneho nanjye ngeze kuri level yo kuba nacukumbura nk'uko kanaka bikora. Murakoze cyane. Hari wavuze ati investigation abanyamakuru baragerageza, ariko hari aho ntemeranya na Solange. Abanyamakuru benshi ntibasoma, baca hejuru y'ibintu pe. Urugero nka statistique uyu munsi ishobora wenda gutangaza nk'ibijyanye n'ubushakashatsi bakoze ku bijyanye n'umurimo hano mu Rwanda cyangwa n'imbaraga zishyirwamo nuko bikorwa, ariko abanyamakuru bagakurikirana ibyavuzwe muri press conference gusa bakitahira. Abafata ya raporo bakayisoma bakayisesengura wasanga ari mbarwa. Ibise nabyo bisaba mikoro, bisaba ubushobozi buhambaye gusesengura imibare. Yangane uyu munsi aba editor banyura mu nkuru mbere yuko itambuka. Ushobora gusanga baba batarenze na 5 nkuko mwavugaga ko banyura mu nkuru. Yego, kandi ubundi ntibyakabaye. Hari nubwo usanga abantu bahembwa pe. Mbona ikintu cya passion kiri kugenda kigabanuka pe. Tubivuge twe kwitwaza mikoro, ariko kandi nanone nta mikoro nayo ntiwayirengagiza, hari aho akenerwa. Umuntu ndemeranya nawe ku ruhande rumwe, kuko si abanyamakuru bose badasoma. Hari abanyamakuru bamaze kugera ku rwego rwo kuvuga ngo ndajya muri studio njyanjemo iki. Nigeze kubivugaho, vuga ko kera kuri Radio Rwanda twamaraga amezi 6 dusoma itangazo ritari n'iryo kumenyesha, ryo kubika, bakubwira bati aho hashize akitso kandi hari akadomo. Ati hoya ntabwo ari uko umuntu ntabwo ari uko nguko abantu basoma itangazo ryo kubika, ugomba no gushyiramo nishwi ryoroheje, ntabwo urimo kogeza umupira, urimo kubikira umuntu wagize ibyago. Tukamara andi mezi 6 turi gukora reportage, tujya mu nkuru zikaza edita akayumva akavuga ati ntabwo ari inkuru, ntabwo uragera igihe cyo kujya kuri mikoro ugakora animation nk'uko cyangwa ikiganiro wenyine watumije abanyamakuru muri kumwe aribo batumirwa mugakora ikiganiro bakakirikodinga, ntabwo uragera ku rwego rwo kujya kuri mikoro y'igihugu. Ndashaka kukwereka kire yavugaga. Hari abanyamakuru rero uyu munsi wa none bava ku ishuri akavuga ati ndi umunyamakuru, kwitangazamakuru none baratangira ari senior, yamara ko nafite followers 1000 bamukurikira akavuga ati ngewe nagezeyo. Twebwe abantu bamaze igihe mu mwuga wanamugira inama akavuga ati wowe Mary uri umukecuru wowe, ibyo ngibyo byari ibyanyu bya kera, urumva ugomba kugendana n'igihe. Ndemeranya n'uwo muntu uvuga ko hari abanyamakuru bumva ko bageze kuri badagikeneye kwiga. Ngiye mfata urugero kuri Victoria Nganyira, yaramaze igihe mu itangazamakuru, niwe muntu wabonanaga wabaga afite ibinyamakuru amajuru
magazine zirimo amakuru menshi kera na internet itaraza yadutizaga ibitabo yarasomaga yahoraga buri gihe afite inyota yo kwiga ariko ngewe nzi abanyamakuru bwira critique iri professional iri positive cyangwa se ushaka kugira ngo ayameriyore umva akakubwira ati wowe se mukecuru ubundi wowe utangazamakuru wakoze icyo gihe wagira ngo niryo gihe ngubu ati ibyo ngibyo byari byanyu twebwe amakuru ujya muri studio ukayabona kuri YouTube ukayabona kuri internet ati ibyo ngibyo byanyu byo kujya muri studio wazanye ibintu byahe ntago bigikora hari abameze batyo ariko hari n'abandi bategura n'abajya habereye aho bari gukura amakuru nta karine umuntu akava kuri tero wamubaza uti nk'incamake y'ibyavuzwe ngo reka mbanze njye kumva bandi se uragira ngo umuntu agira nta kintu yafashe ariko akantu mwari mwagarutseho oya babifasha ahubwo we ntacyo yafashe mu mutwe hari akantu mwari mwagarutseho k'abayobozi badashaka kuganiriza itangazamakuru hano ariko bashaka kuganiriza n'ibyo hanze twagashyize mu cyo bitwise context ariko noneho hari akandi kantu nanjye nagira ngo bakebureho gakeya iyo urebye nka tuvuge press conference ni inama n'itangazamakuru tuvuge ubonye nk'umuyobozi mukuru w'igihugu agira n'itangazamakuru ariko hari igihe ubona nk'umunyamakuru w'umunyarwanda ukabona ikibazo abajije mu by'ukuri ntabwo ari ikibazo kifitiye rubanda akamaro ugasanga ari ikibazo aho rero cyoroheje cyangwa se ukabona ni ikintu usanga umukuru w'igihugu ashiye kugisubiramo kabiri n'undi ugasanga aje kubaza nk'icyo singiye gutanga ingero kuko zirahari noneho wasanga umuntu wavuye hanze mu banyamakuru bavuye hanze yabaza ikibazo ugasanga cyo kitandukanye n'icyawa uri umunyarwanda kandi umunyarwanda afite amakuru menshi cyane kubera kubaza ikibazo gifite akamaro ku buryo attention cyangwa se twarangarira ku byo uwo ikinyamakuru cyo hanze yavuze noneho ugasanga twebwe dufite ukuntu ndavuga ko twisuzugura cyangwa tutihesha agaciro noneho tutihesha agaciro kandi dufite agaciro ni ukuvuga ngo tukakire kuko tukakiriye ni nabwo umuntu yavuga ati Anne-Marie buriya ndamutinya ninjya kutaza no kuntiteguye aranyaza urabyumva ni ukuvuga ngo yego nanjye raho navuga ati hariya ndatinya kujyayo urabyumva ngira ngo nkajyayo ko nzi ko niteguye neza cyane ariko noneho namwe ni ukuvuga ngo murebe mu bumenyi mufite mwavuze mufite amashuri mwize n'izo mentorship rwose ni ibintu byiza ariko murebe ukuntu namwe mugaragaza ko muri muhari muvuye nusomla turahari urakoze cyane abatinya kuretse abagabo z'abazeyane nk'abagore batinyuka kubaza bagashaka gucukumburamo ikintu uko babita ya najyaga mbona message kandi naho nazibona nyikora urubuga rw'itangazamakuru bakavuga wa mugore uri gicegabo nta soni honorable nk'ukundi kukubwira ariko aho sinye ndabona atari kunsubiza neza bakaguha amazina yo kukusubiza hasi mbese muri rusange rero ndashaka kuvuga ko context nayo niko nakomeje kwivuga ni ikibazo societe dukoreramo iri fragile iroroshye rero kuyikoreramo investigative biragoye ariko hari na bikeya birakorwa pe abantu nabo ni bagiye babyemera hari umuntu uvuze ati rwose ariko nyine cyashako irakoze hari umunyamakuru twandikira atubwira ati ibyo muvuga rwose nibyo atari ko jewe njya mbona hari n'izindi nzitizi abantu batavugaho kandi zikomeye kubera icyo ubundi niba abantu bakoze ubushakashatsi cyangwa inama cyangwa raporo bakayikorera rubanda kuki bayishyira mu ndimi z'amahanga bazi se ubundi ko mwitangazamakuru bashyizeho itegeko ko ubishoboye wese abo munyamakuru bazi urwego rwa buri ubu twese turi capable yo kumva ibyo byongereza bihanitse byaje muri raporo bagiye babishyira no mu rurimi rwacu tukabyumva tukabibwira rubanda tudasemuye abantu bajya bemera inzobere ubundi nicyo zishinzwe nuko iyo raporo ya statistique ivuga imibare ngewe ntago nize statistique ngomba gushaka umuntu w'inzobere ubinsobanura ni bangahe bemera kuvuga ko ari bakeya ko ngewe hari n'abantu nabwiye ubu barimo kuvuga ko u Rwanda economist u Rwanda rurimo gufata imyenda kubera kugira ngo ruhangane na coronavirus ese buriya iyo rufashe imyenda
mu mabanki mu bigo mpuzamahanga bitanga amafaranga yaba amabanki cyangwa ibindi bigo. Ese ntabwo bishobora kugira ikibazo ku muturage ngo reka ndange ibyo bintu ntabwo nabivuga, urumva, kuko njye sindi economiste, nubwo nasoma nzi ko iyo umwenda ufashe tuzi ibihugu byaheze mu myenda imyaka irashira kubera ariko inkunga nyinshi cyane yego ndimo ndavuga niyo kubaka imihanda hari n'umwenda ejo bundi u Rwanda rwahawe umwenda na BAD n'umwenda ni loan. Nashakaga kukwereka ko twabonye economiste yambwiye ko adashaka kwipronosa kuri icyo kintu, kandi ubundi asanzwe avuga iyo umuhamagaye mu bindi bintu. Ubu se ngewe nzagenda mfata iyo document vuge ngo u Rwanda niba rufashe imyenda ya miliyari yenda y'amadolari cyangwa se miliyoni izi z'amadolari, baderutse kurwemerera miliyoni 98 z'amadolari. Nshaka kumenya ngo aya mafaranga azishyurwa gute, nshaka ubyo rero sinabyibwira nyene yo economiste nyene ntumwa rubanda iri muri ya commission économique iza kuza kubimbwira, ariko bakurehe. Dufite n'ikindi andi mahirwe cyangwa ubundi buryo dushobora mu bitangazamakuru byacu bigiye binyuranye. Hari n'ukuntu abanyamakuru bamwe bagira ipfunwe ryo kuvuga ko ari inkuru akesha mugenzi wabo wayikozeho. Niba ikiganiro giciye muri Keti Radio bakaba bafitemo minisitiri wa finance, nkaba ngiye kwandika kuri iyo nkuru kandi ibyo bintu yabivuze, ese bintwaye iki kuvuga mu kiganiro yakoreye muri Keti Radio yatangaje ko usanga nabyo ari amahirwe ahari. Rimwe na rimwe abantu bakanga gutanga sosi aho bakahitamo guterura ikintu batakoreye. Hanyuma rero tugana ku musozo, hakorwa iki? Minota yacu yarangiye, hakorwa iki? Tubonye inziti, tubonye ikibazo, twemeye ko gihari, hari imbogamizi nyinshi zerekanywe, ariko uyu munsi hakorwa iki? Rero nashaka kuvuga ko ibyo Barore asorejeho ibihari reka tubige exploiter cyangwa se tubikoreshe neza, kuko hari ibihari kuko tudaha umwanya. Izo raporo tugize Imana ukabona umuntu uzakuza kugusobanurira akayiguha interpretation, ku mibare ni imibare ariko ifite interpretation zayo, sifite umuntu uza gusobanura utanga ibisobanuro by'iyo mibare. Nitubona inzobere, ndashima cyane umuryango witwa Clado n'indi miryango ya société civile bagiraga kera ikintu cyo kwanaliza budget ya leta. Ugasanga simbiheruka mberuka nyine muri société civile ko najyaga njya muri iryo tsinda, ugasanga bagaragaje icyuho na budget itaratorwa, bakagenda kuvuga bati aha nako tubona budget y'ubuhinzi mwarayihaye 10% kandi hari amasezerano mpuzamahanga avuga wenda 30 cyangwa 10 na kangahe kwijana kuki bitageraho. Ariko ibyo iyo timu nge yabagamo aba economiste barimo muri kaminuza, yabagamo abantu b'inzobere muri economy independent bigenga, bazaga kuza kudufasha kwanaliza iyo mibare. Uyu munsi wa none rero Clado ntekereza ko ikibikora, kuko igitumirwa no mu nteko na Rwanda Civil Society Platform bakajyamo bakajya gupresent ibyo bintu, bavuga bati aha turabona ari cyo, aha turabona ari cyo. Ibyo bintu rero bisaba abantu bafite ubushake bwo kuza kubivuga, bisaba nyine n'amikoro nkuko navugaga. Ariko nanone ibyibanze Barore yavugaga, wijya mu kiganiro uri buhure nigeze kuba nakira mu rubuga rw'itangazamakuru professeur wa kaminuza ufite titre ya professor n'umudokiteri, tuvuga ku burezi, ku ireme ry'uburezi. Ariko nanjye nasanze nararivugaga muri rusange, ariko nanjye ntarize, ariko ndavuga ngiye kuvugana n'umuprofesseur muri université yize education n'ibindi, ngiye kuvugana n'umudokiteri nawe umwarimu, ese ireme ry'uburezi ubundi rigizwe n'iki? Naragenda ndicara nshaka polisi y'uburezi ivuga iki, ndeba ikivuga ku ireme ry'uburezi, ndeba ibintu byose bigize ireme ry'uburezi muri kuko bihera no hasi mu mashuri y'incuke, ndareba muri primaire, njya muri kaminuza, ngenda ndeba kuko nandi kuvugana nabo mu ireme ry'uburezi muri kaminuza. Kibazo cya mbere cyangwa icyo comment ya mbere barambwiye batari ko sesora avuga ireme ry'uburezi kucyo rishakira muri kaminuza. Wabanjije ugatumira abo mu mashuri abanza ukarazamura, twebwe tubona produit, tubona umuntu wamaze guca hose, rimwe na rimwe n'ireme ry'uburezi tutari buze kuza kuryubariza nk'uko bikwiye. Igiti cyaragora urumva. Ariko yashakaga uwo muntu yashaka nko kunjyana kure, ndashaka kuko urugero rw'ibyo dushobora gukora minimum yo gucukumbura. Ndamwana kireme ry'uburezi yego rifite aho hose. Iminsi turavuga iryo muri kaminuza ko nari namaze kureba component ry'ireme ry'uburezi ni iki, ni infrastructure, ni abakozi,
ni ibikorwa remezo muri infrastructure tuvuga amashuri uko ameze, tuvuga ibikoresho bakoresha, mbega harimo utuntu twinshi naturebye, ariko uvuga iyo nza kuba nagiye mu kiganiro nanjye ntabirebye uwo munsi sincyari kuba kirangiriye aho ngaho, ugasanga njyanye ipfunwe. Rero hari bikiya dushobora gukora rwose, abantu nibareka ubunebwe. mbere yuko wenda honorable avuga warubaze ngo dukora iki, hari ibitureba nk'itangazamakuru nk'abanyamakuru bari mu mwuga dukwiye gukora kandi tugashyiramo imbaraga, hari ukubaka ubwo bushobozi. Icyo ni kimwe rwose. Iki ngiki ngewe nkunda kukivuga, umunyamakuru afite inshingano zikomeye, afite inshingano yo kujijura, yo kwigisha, yo gufasha abantu kuruhuka no kwidagadura. Ntiwajijura urinjije, ntabwo kizakunda. Ntuzajijura udasoma, udakurikira. Ni ngombwa ko umunyamakuru ubundi ahandi no mu mashuri y'itangazamakuru onorotieke les élites. Donc mushaka ku munyamakuru akwiye kuba ari ikimene mu bumenyi, abahanga batsinze, umuhanga watsinze neza. Ntabwo ari umuntu wagiye akabona passable bya bindi ndajya numva guri bajya bavuga ngo passable sinyimenya n'amanota no. L'élite nukwiye kujya mu itangazamakuru kugira ngo arebe mu maso nyakubahwa honorable hanamubwira ati honorable abivugira areza bwatoya mfite indi raporo ivuga gutya na gutya. Umureba mu maso ibyifuzo byawe birahora n'itegeko honorable nako nawe oya ntacyo gashyireho imyaka mazemo nanjye mu itangazamakuru rwose mu president aho ngaho yego. Umunyamakuru turashaka kuzajya gucukumbura akagira niyo nyota no gufasha abaturage kurushaho kugera kuri ya nyota. Nagira ubwo bumenyi buzamufasha n'ahari amakenga kumenya uko akenguza, ariko ntuzakenguza aba bajya bavuga umunyamakuru mwiza n'uriho. Hari ahandi tujya tubiganirira hirya no hino, ariko nibyo kubimenya ni ukuba ufite ubwo bumenyi. Kabiri, rimwe na rimwe tureke n'izindi ambisiyo zitari itangazamakuru. Zikora n'abanyamakuru abafite n'ubwo bumenyi, ariko kubera ibindi ashobora kuba ararikiye bigatuma atabaza depite ngo mubaze, kubera ko avuga ati kwere kuzamvuganira hahandi bavuganira abantu ugasanga yanze kumubaza. Turakizina niba nambaye itaburiya y'itangazamakuru kanze imbere nzakubaza nuko ibintu bimeze, nzakubaza wenda nkubitwe ku ntoki n'icyo bita ligne editoriale. Nabyo biratubangamiye ukuntu na ya context nayo ntituri buyize kuyireka, ariko mu by'ukuri reka dushimira ababikora bashyiramo n'umwete, tunenge abagira ubute n'ibintu bihari ntibanabisome, n'ibyavuzwe ntibanabivuge uko byavuzwe. Ubu nacyo ni ikibazo dufite. Umuntu akaza ati n'ibyo twavuze mwabivuze uko tutabivuze. Icyo rero ni ikindi kibazo. Murakoze cyane. Hanyuma rero honorable mwebwe mwumvise ibyavugiwe hano, biri n'amahire ko buriya iyo uri kumwe n'umuntu uri mu bajya bafata ibyemezo bimwe cyangwa ibindi biroroha. Mwebwe murumva hakorwa iki? Mushaka kujya inama, mushaka kugaragaza n'icyakorwa ku rundi ruhande ruto rw'abanyamakuru. Murakoze cyane. Mbere yo kongera ko hakorwa iki, ndabanza mbashimira d'abord kuko mu by'ukuri hari intambwe imaze guterwa mu itangazamakuru, ko nubwo twagaragaje bitahari ariko nibura n'ikiganiro kuba kihari nayo ni intambwe. Iriya rubaga rw'itangazamakuru ko ruba ruhari buri cyumweru nayo ni indi ntambwe. Aho mukomereza aho mwongeramo imbaraga. Nuvuga ngo icyo nabanzaho cyakuba n'iki, ni ukongeramo imbaraga. Nuvuga ngo mutinyuke, nicyo navugaga, mutinyuka. Nibwo mwavuga context nta wundi uzayibahindurira. Ntabwo ari Obama uzayihindure, ntabwo ari Queen uzayihindure, ni twe tugomba kuyihindura context. Nuvuga ngo nitwe abanyarwanda, nitwe tuzi ibibazo twakiyemo, nitwe tuzi aho dushaka kugera, nitwe tugomba kugira n'abo bayobozi batashaka gutanga amakuru, nitwe tugomba kubahindura nyine. Ejo bundi nabonye ikinyamakuru cya Chronicles cy'Ibriya, abayobozi bayatanga amakuru. Namwe mukomereza ahubwo ntantu sinumvise radio zibivuga. Nuvuga ngo nkaho mwari kuzamuka amaradiyo menshi akabivuga n'iki byose, none abayobozi bari kwivuga ku maradiyo ko bavuze ko abantu batatanga amakuru. Ndumva byari kufasha n'undi muyobozi afati ntanga ayo makuru, ejo bundi batazanshira mu kinyamakuru nanjye ko n'umuyobozi mubi. Abo bita media predators mu bizaje mubigaragaza. Noneho namwe mu nkuru mukora z'ubucukumbuzi muzikora nyine zijyanye na situation turimo, ariko bambwa zishobora kuba zaba zifite inyungu ku gutangazamakuru ryanyu. Kubera ko kera nibuka nka ya radio yitwa KFM, hari ibiganiro yakoraga mu gitondo, ukabona abantu bose, abayobozi bose benshi kuvuga bose benshi bose bazimaga bashaka kumva ibyavugiye kuri keke, kuko bazi ko mu gitondo hari abayobozi bari bugiye ba RDB bande RGB, ubwo muzadi bari kwashaka kuvuga RGB ba Professor Shaka n'abandi bose, natwe twese baratumiraga. Nuvuga ngo
iyo bibayeho na wa muntu utangaza ari MTN cyangwa Bralirwa bamwe muri abo wari uvuze ibyo bigo ko ari bibi ari ntangaye ukuntu bitabiye oya nashaze yahise yikosora ashobora kuba abizi hari abatitabira media muri abo none iyo n'abaturage cyangwa se n'abayobozi baza kumenya ko cyakigaro gikurikirwa n'uriya wa MTN ufite kakashi na Bralirwa mvuze n'aba Airtel ukavuga batatu ndira ngo nibo bafite cash nyinshi bashobora kuko bafite niyo bashaka kwamamaza nyine nabo barazamo bagatangamo nuvuga ngo namwe muri editorial line ko mwese muri n'abayobozi murebe ukuntu mukora ibiganiro cyangwa se ibyo bintu byiza biterwa noneho icyavugiye hari none ikindi kintu ngiye kuvuga nacyo hari ibintu byiza bivugwa nko muri abo bitangazamakuru byinshi cyane uretse nk'ejo bundi nabonye ikinyamakuru cya Kigali Today cyanditse inkuru imitegano twakoze ubushize tukavuga ibintu byinshi cyane bikomeye cyane abayobozi bakuru barahari akaba n'ikinyamakuru kimwe cyandika ibyavuze muri icyo kiganiro kavuga se kweri abanyamakuru bari bahari mu Rwanda kugira ngo bandike za article zavugiwe hano kuko ari ibintu amakuru mubonye y'ubuntu aho yavugiye aho menshi cyane ku buryo hashobora kuba mu article nk'icumi kubera ushobora gusoma icyumweru cyose ariko birangiriraho kandi mubizi abanyarwanda bose ntabwo bumvisha radio ariko abandi bari babisome ku binyamakuru kandi none bive ku binyamakuru babisomye banyine babishize ku maradiyo bya bintu bimenyekana ariko ugasanga ikiganiro cyiza kirabaye nta muntu n'umwe ukigize ni ukuvuga ngo urumva ibyo byose bigomba kugira akanyuma navuga ubwo natwe arako twabijeje ubwo nako turacyakatekereza ko kuvuga ngo twabijeje yuko tuzareba ko hajya itegeko rishyiraho ikigega gifasha itangazamakuru twakizaga Media Development Fund ntabwo twabyibagiwe hari n'imishinga cyagiyeho ahubwo mushyiremo amafaranga hagiyeho ngo ikimina niko bambwiye ntacyo reka akomeze mu murongo yararimo development fund ariko ngo ni ikimina niko bambwiye kimina n'indi ugihagarariye noneho urumva cyatangiye abanyamakuru bishakamo amafaranga kuko ntabwo watangiza ikigega kiri mu busa kugeza ubu ngubu rero Media Development Fund ifatwa nyine navuga nk'ikimina mu rwego rw'uko ari abanyamakuru bashyiramo contribution zabo ariko turifuza yuko mu gihe kiri imbere kizaba noneho kiba nka sako y'abanyamakuru izajya ifasha abanyamakuru kuguriza deje ubu muri uyu mwaka bujuje ibyangombwa tugiye gutangira kubaguriza kuko tumaze umwaka twizigama rero impamvu bavuga wenda ngo ni ikimina ni uburyo bwo kubivuga ariko na sako zose tuzi cyangwa se ngewe natangiye dutera imbere biza kubyara Copedu n'ubundi muri Copedu ariko twatangiye nyine nk'uku nguku MDF yatangiye irahari ahubwo dutegereje amafaranga honorable muzangira inama kuko je muri kampanye nari nabije ko tuzashaka Media Development Fund numva ngo mukize ikimina ndavuga ati okay nzongera nganire namwe turebe icyakuba ibyo tuzabigarukaho reka uvuga ngo ariko byose mu rwego rwa leta iminota yacu yagiye honorable nubwo yagiye kuri kumureka uri kuvuga umwihorere atukwemerera ibyo bintu neza tubyumva ane nabufite reka nawe avuge contribution yabo ariko twumva ngo hari recovery plan y'igihugu honorable mu bijyanye na covid iyo recovery plan sinzi ko wenda batekereje ku itangazamakuru ntabwo ndayisoma neza ariko hari umuntu wayisomye wambwiye ati secteur y'itangazamakuru ntirimo ubwo rero buretse ihangane okay mwe muretse ibyo bintu tuzabigarukaho iminota kiri mu nyongeza honorable icyo tumutuma ni ubuvugizi kugira ngo iyo MDF yagiyeho ishobore kuba koko yabona iyo ariko nyine urumva mufite mikro nzabi navuga ngo kuvuga ngo nusomu line reka tuzakora ikiganiro cyane kuri ibyo bintu genda cyemeye kandi honorable tuzamugana azaza tubivugeho byimbitse kuko turimo kubica hejuru kandi hari amakuru menshi wabona ariko icyo nzi nuko atari kimena icyo cyo ndakizi nanjye hanyuma ibindi turakomeza muzagenda munaganira nkuko none rero abitangiye tuzanabikwishyuza buri sigira ngo ntituzabikubaza uretse mu myaka ingahishije tuzabigarura hanyuma rero tugana ku musozo twumvise byinshi abantu bagiye bavuga ku mpande zitandukanye honorable nizere ko ari budutumikire ku ruhande rw'inteko n'abandi bose badatanga amakuru ariko inteko yo nyine yakoze itegeko ni ikibazo gikomeye hanyuma noneho tugana no ku musozo hari umuntu ugize kuvuga ikintu gikomeye ariko n'izo raporo iyo zisohotse mu ndimi z'amahanga hari igihe abanyamakuru bamwe batibonamo ntibabashe kurisoma ngo byumvikane muzadukumangira ubuhanga nk'akantu bwite ariko rero rwose isi raporo nta kuntu hajya haza n'abaverisiyo y'ibinyarwanda turavuga raporo nk'ubu hari abantu ejo n'amagana n'abandi bwa ninde wasomye twari abanyamakuru nka 6 cyangwa 7 ninde wasomye raporo y'umugenzuzi w'imari ya leta yose je narayisomaga hakabongera bikansiga kuko harimo n'ibyakera bisaba kujya gusubira hahandi hambere ariko hakaba n'ibyo ubona ukabona urabyumva abenshi bari baraho ntayo basomye
ati icya mbere cyo birakomeye ngo ibindi ngo n'ubundi turabisoma ntibigaruke urumva ni ikindi n'urugero nari ntanze ngendeye aho abantu bavuze ko bibagora ariko iyo aba byashobokaga ko niba ari raporo y'iki isohoke hari verisiyo zitandukanye buri wese yisange mu rurimi nk'uko indimi zacu tuzemera nabyo byafasha kuko abanyamakuru barore yavuze baba elite ntiturabagira niba nshobora gucikiriza amashuri nkaba najya kuba umunyamakuru se nzaba elite ryari muri kuri mikoro ni ikibazo rero hakenewe korohereza kugira ngo n'uwo nguwo abashe kugira icyo akuramo nubwo atari yo twashingira 100% ariko nawe n'umuntu ubwira imbaga akeneye amakuru azababwira kandi afitiye fagiti ahasigaye rero abanyamakuru batunenze hari ibyo dufite tudakoresha uko dukwiye twisubireho tubikosore hanyuma dutere imbere gihe cyo nemeye nuko nunenga ndabyemera ugira Imana abone umugira inama agakosora agakura hanyuma natwe tugacalenjinga abandi ariko natwe baducalenjinga ntitumere nka cya gipyisi kirya abandi bajya gukirya kikishaririza reka rasigaye mbabwira n'umugoroba mwiza ubutumwa bwatambutse buri wese arakosora aho ashoboye bityo ubutazagaruka tuvuga tuti mbese tugeze he ikiganiro cya Rubyumvute reka nshimire cyane Honorable Dr Frank Habineza wakoze cyane kuza kubana natwe muri iki kiganiro yego namwe mwakoze cyane hanyuma nshimire cyane rero bwana Cleophas Barore ni umunyamakuru akaba n'umuyobozi wa RMC Barore nawe wakoze kuza kubana natwe wakoze cyane kutugirira icyizere nshimire cyane Madame Solange Yanone ni umunyamakuru mugenzi wacu akaba n'umunyamakuru w'urwiyemezamirimo ni manager hanyuma kandi nanone akaba yararibayemo igihe kinini uyu munsi yari hano ahagarariye ARG muri iki kiganiro kuko ari vice perezida wayo Solange nawe wakoze cyane wakoze